nta gakondo nta nkomoko nguhaye ikaze kwa MC Rubangukana Bigwi Imfurasha. Ngaho rero nibyo wabyumvise neza, MC ni umusangizo w'amagambo w'igikundiro. Uyu ni Rubangukana Bigwi nta wundi, uti kandi burya ni n'umutahira byahamye. Imfura mu gitaramo aragutaramira ukizihirwa. Ntiwibagirwe ko kandi tugufitiye b'abakobwa beza cyane bo gusohora umugeni, babandi batarama ukumva ijwi ryiza ryabo ry'urunyonyoza. Kwa Rubangukana Bigwi kandi si ibyo tugufitiye, kuko tugufitiye na sonorization, tugufitiye abatahira b'ubwoko bwose, abakobwa, abasore, abana, abasaza, abataramyi beza bazi gutarama maze rigatana ritigeze amakaraza. Ntiwibagirweho kandi tugwa sonorization n'abakameramani tugufitiye, ndetse kandi n'itorero ndetse na bande. Kwa MC Rubangukana Bigwi rero ndi muze mutarame kandi twizihirwe, koko byanya by'agati gaturika kandi gashibuke. Ubundi busobanuro hamagara kuri iyi nimero ureba kuri screen yawe. Amahoro, dutarame bya Kinyarwanda.